Nkiriwe ni Safari Agaba, the girl's favorite. Akamona akanya ko kubasuhuza no kubabwira ni felicitation ku mwavuye mu matora amahoro kandi ko yagenze neza cyane. Mboneyo n'akanya ko kubwira nyakubahwa ni felicitation rwose, amatora yagiye neza cyane kandi turagushyigikira, turakwemera, uri umuyobozi w'ikirenga niko babivuga. So ku by'ukuri turabishima. Reka naboneraho akanya nanone ko kuvuga ku byabaye. Twaraboranye hashize igihe kinini cyane, kubera cyane yacyo bari barayibye abagira nabi, mwarabibonye byabaye birebire. Ribu iradutabara kandi ndashaka gushimira Ribu cyane, mwarakoze cyane kubyinjiramo. Ndabizi Ribu hari nta kintu cyananiranya, muri abakozi b'abahanga cyane. Njyewe iwanjye nemeye Ribu rimwe, bigeze kunyiba amagare basimbutse igipangu biba amagare y'abana n'iyanjye. Mbese none biba ngombwa ko tujya kurega, tubisobanura Ribu uko byagenze. Ariko uziko amagare bayazanye, ni ukuvuga akazi ko kabo barakazi pe. Ni ukuvuga ikibazo cyabo mu gihe waba kibashyikirije bakagifata bakagitangiraho kubyukuri kirakorwa, kandi muri ibyo byose nta na rusirimo. Rero by'ukuri biba bishimishije cyane kumenya agaciro k'ibintu. Ntabwo ibintu bipfa kwikora, ari hari abantu baba bakoze imbaraga zidasanzwe, ndetse batajya banagaragara no kuri televiziyo no kuri kamera, ariko baba bakoze akazi kadasanzwe kugira ngo ibyo bintu bishoboke. Rero abantu kenshi na kenshi burira bugacya ntitubashimira, ariko nk'abantu umwe ndabashimira, kuko njye nabaye ku myaka igera 15 ndi injiniya, nakoreraga injiniyaringa. Ariko injiniyaringa ntabwo tugaragara n'abakiriya, ntabwo mugaragara muri ofisi, usanga muri ahantu ariho mukorera, wicaye mu makompyuta uri guhangana nabyo, mbese ufite amasikirinizi ari byo uri gukora, ugasanga akazi ukora ntabwo kagaragara. Ndetse rimwe na rimwe n'igihe kompanyi ikubona nk'aho uhembega ubusa, ariko aho waramutse habaye ikibazo icyo gihe batubona nk'ibitangaza. Rero kenshi iyo wabaye akazi abashaka ko babongera umushahara, usanga bene abo ngabo batapfa no kubongera, kuko ubusanzwe baba bahemba menshi. Yego, ariko murakora buri munsi, kuko kugira ngo sisiteme zigende neza, ibyo ukora bigende neza, buri munsi urinjiye muri kompyuta ukora akazi kawe, nuko hari umuntu wabikoze inyuma. Rero ni kimwe n'abo bantu nanone baba bakoze ako kazi, ba executive he na he hose, baba bitangiye akazi bakagakora bakitanga, kakuraho bwabaga kagashoboka kakaba kakagaragara. Ku by'ukuri ubwanjye ndabashimira, kuko abo bantu tuhuje akazi, twese dukorera inyuma ya reception. Rero benshi mwaranyandikiye mumbwira ati Safari ko kuri umuntu w'umugabo ko basindoreye ejo bundi ko wanashingije wazavugane na yago ko ari umuvandimwe. Ku by'ukuri nk'uko mwabivuze ni nako bimeze. Yago ni umuvandimwe, yago ni murumuna wanjye, yago ni inshuti magara, kandi ku by'ukuri ibyo mwamenye byose nabimugejejeho. Yago twaraganiriye nawe arabyumva, kandi ku by'ukuri mbijeje yago ko yahindutse. Yago ntabwo ari wa wundi muzi, muzabyibonera. Ntabwo ndi kumuvugira ibintu, ariko hari ibintu byinshi mugiye kubona bihindutse kuri Yago, kuko icyamutangaje nawe nta nubwo yari azi ko afite imbaraga zo kuba yakora ikintu kikasakuza cyane kikagera kure. Yumvaga ari ikintu gishobora kuba ariko kikagarukira aho ngaho, ariko murabona aho byagarukiye, byabaye birebire cyane. Noneho cyane cyane n'isomo ririmo sinayago wenyine, natwe twese cyo umenya amagambo nawe warakaye ukamenya kwikontorora, mbese bigushobokeye ukakuraho telefone aho kugira ngo uvuge sinya telefone, niba ngo umuntu bo mu buroseho gatoya, kuko hari igihe umuntu agucumuza bikaba ngombwa ngo uvuge ibintu kubera ko ushaka koroherwa umutima, ariko ugasanga noneho wicukuriye icyobo kugira ngo uzakivemo, bikaba ibibazo bikomeye cyane. Icyo nacyo yago yarakimenye, yaramenye ko kenshi na kenshi ijambo aho wakarenze umurongo ukarushaho amagara, aho ryasohotse ntabwo ushobora kurikontorora, kandi aho ryageze hanze rikagira mu maboko mabi, rikagera ku matwi mabi, n'ubundi yiteguye guhangana nawe, n'ubundi yari yarabuze aho ahera, arayahindura amagambo akayahindura akaba agaciro. Icyo wavugaga ku by'ukuri amagambo yago yavuze kuri interineti, navugana numvishe ntabwo yari meza, nta n'uwakwifuza ko umuntu we yayavuga. Ariko hari nanone navuga ko yagize n'ibyago yuko ibyo yavuze byarenze aho byagombaga kugarukira, akaba ari naho mvugira, kuko ni twese tuvuga ibigambo bibise, wenda turatongana tugatukana badushize kuri kamera cyangwa kuri amajwi, bakafata amajwi mu byo tuvuga buri munsi, haba mu
mu miryango yacu se, haba muri famiye, haba hehe, haba mu kabari, umuntu bakagushyiraho kamerana no guhashyira kabiri aho muvugana mukivugana, kuko cyaza bikunze waba warivangiye abantu bakakubona kutari, kandi twese nta muntu w'igitangaza burya kamera aho yinjiye bayinjiye. Urumva rero yago kamera yarinjiye, reka twifuze kutazongera kumwinjirana, kandi ko azajya amenya ukuntu akontura amagambo. Njyewe kenshi na kenshi aho umuntu ashaka guteraniraho amagambo maremare ndamwihura nkamushyira mu ashifu akayivu, muri akayivu yakomeza kumbuza amahoro, bikaba ngombwa nkamubroka kugeza igihe nzamaza nkishyira mutuzo nkamenya ko niteguye kuvugana nawe. Hari n'abantu biba ngombwa kuvugana nabo kandi ndashaka kuvugana nabo, nabo tugomba kumenya uburyo twitwarana n'abo bantu, n'imiryango na famiye. Ukaba ufite abantu muva indi imwe ariko mudashobora kuvugana, bahora bumva ko utabafasha nk'uko bikwiriye, kandi ku by'ukuri nawe kuba utagize umuntu agenda akakubona nk'ibi n'ibi, akakubona nk'ibisubizo bya karitsiye n'igihugu n'isi yose, kandi nawe uragerageza, nawe uri umuntu arega, kandi kimwe na kimwe kimwe na kenshi na kenshi usanga n'ibyo bintu bifite. Ntabwo ari ukuvuga ngo ufite niba amafaranga yicaye kuri konti, wenda uyafite mu bintu bitandukanye, ntabwo ari ukuvuga ngo uyafite amafaranga, ariko ugasanga umuntu yarakurakariye, yarakwijundise, unagumva wamufashije, ntiyibaze ese ibyaha warabizi. Nicyo kibazo gihari, tujye tumenya ko turatandukanye kandi dufite ibibazo bitandukanye mu nzego zacu. Ushobora kuba ufite ikibazo cy'uko wabuze icyo urya, ariko nanjye nshobora kuba nabuze. Ufite ikibazo cy'uko wenda nk'ubu ngubu ndi muri Canada, ninjye aba nashaka gutaha kujya kureba abana banjye, ariko wenda itike ikaba itaraboneka nk'uko byifuza, kuko ntabwo ari njye we uyobora ibintu, hari igihe nawe ufite iminsi mibi n'imyiza, hari igihe nanjye wenda ubu ngubu niba byankundiraga ntabwo nakabaye aho ndi nonaha, nakabaye n'ahandi hantu bitewe n'ibyifuzo byanjye. Twese turabifite, ni nayo mpamvu duhora muri iyo nzira igenda gutya, nta muntu n'umwe uyivamo, haba wa wundi wageze hejuru ubona ko yahageze, haba yego ibibazo bimwe na bimwe urabikemura, ariko ushobora gusanga nanone udafite ikibazo cy'amafaranga ariko ufite ikibazo cy'urugo, ushobora gusanga udafite ikibazo cy'amafaranga udafite ikibazo cy'urugo ariko ufite ikibazo cy'ubuzima, ushobora gusanga ibyo byose utabifite, si yabura akantu kagutesha umutwe kandi n'akakwereka ko ibyo ufite bidahagije, kandi kenshi na kenshi ugasanga bihagije koko, kuko wareba se ibyo ushaka gukora aho amaze kugera, ibyo ushaka intango ushaka kugeraho surayigeraho, ariko abandi babibona bakavuga ati eh wowe wararangiye ndetse warenze n'urugero, ahubwo wakabaye usohora amafaranga ukajugunya mu muhanda abantu bose bakifatira. Nibyo koko kandi imyemvire iba yumvikana, ariko icyo nakumvisha ni uko twese turagerageza, urabona atari nanjye n'abandi na ba Elon Musk n'abandi bose na ba Jack Bezos n'abandi bose baracyashaka, nawe natwe twese n'abaperezida bibaza abaperezida bamaze mu buyobozi imyaka za mirongo na mirongo, ariko kigerageza mbanze wenda ntabwo baraboneka, maze nk'umuyobozi nk'imyaka nka mirongo ine tarayabona, sinzi niba ari amafaranga ugishaka, sinzi ibyo ari byo. Uko bimeze kose harimo ka kantu ko kumva ko udashobora kuzabona ibihagije mpaka urimbuse mpaka wapfuye muri make, ni ako kantu niko katuma kenshi na kenshi duteranya amagambo dutira icyo dupfa ibintu nk'ibyo ngibyo, noneho akabivangamo n'ishari ugasanga nabyo bibaye birebire. Urumva rero ibyo byose yako twaravuganye yako yarahindutse, muzamushima mu minsi muzahura, kuko njyewe ku by'ukuri kugira ngo ubishuti yanjye nuko mba mwibonamo kandi nawe ukanyibonamo, ntabwo ari ukuvuga ko ndi marayika, ariko mfite principles nk'umuntu ugomba kugenderaho. Rero nimba mbona ibyiza ufite, ni mpamvu nakunda nyina yago, burya yago abantu benshi nta nubwo mumuzi, yago ni umuntu umujyamo w'umuhanga cyane, uzi ubwenge cyane kandi ukuze, ariko si bikubuza kuba ukuze kugira ngo ugire akantu ukora. Ese buri marayika cyangwa buri Yezu nawe waba ukuze bingana gute? Se uri kose ukora ndetse hari n'igihe ukora ikosa abantu bakavuga se safari ntukoze biriya bintu, kuko turi abantu, hari igihe kamera iri kubana ndende ugasanga ibintu wayivanze. Ubwo urumva rero yego yarahindutse, mutabibona muri iyi minsi, kandi twaraganiriye kandi mbijeje ko bitazongera kuba. Ubwo rero dukomeze tuganire, cyane yacu yarafunguye, dukomeze twigirire ibihe byiza, twigishane. Dore ubu ngubu kuri Safety Canada Academy tumaze kugira abanyeshuri 300 gutyo simiruka, na n'ubu aho mvugira bari muri kirasi, nashaka kubinjizamo mukareba utanze abatembereza muri class, abantu bari kwiga, dutanga certificate ya global market internship training certificate which is associate, tukagira global market skill set internship training which is professional. Those are kuri professionals, niyo abandi baba global market professionals, twarabigishije barabimenye,
kandi kwiga iwacu n'ubusa. Ishuri ryose rizakubwira ngo manza wishuri twigishe umenye ko ari gukora business. Ishuri nimba ari ishuri rizima rirakubwira ngo ngwino twigishe ahasigaye twereka aho ukora numara gukora uzatwishyura. Ko waba atari bwimbuke ikibazo aba ari iki. Ubwo urumva rero ngwino iwacu wige. Njye nzakwigisha turi benshi abantu bazi ubwenge bamaze kwigana natwe murahari murazi deja muze mwinjire twigishe. Ndashaka kuzajya nsohora abanyeshuri bushize umwaka washize nasohora amakuru abashuri ngo umaze gusohora abanyeshuri 51 51 arimo n'abahungu banjye bikorera murabazi harimo abantu muri Canada muri Amerika muri Afrika abantu bafite bagiye bakora business itandukanye bose nafashije umuntu wakoreraga amafaranga make cyane we na muri Canada ugasanga yakoraga amadolari 20 ku isaha ariko ngo akabakorera 10,000 ku kwezi. Abo bose nzabaza na hano sinshaka ko biba ibintu by'amagambo gusa nk'uko nababwiye ibyo twigisha ni practical skill sets ni ukuvuga ni ibintu nyabyo. Ndashaka mu minsi ugucamo yacu yagaruse nzajya numira umwe nganiye nawe tuvuga naho yavuye uko yateye imbere uko yazamutse uko namwinjije muri global marketing namwira ku buryo bashaka contracting namwigisha uburyo bashaka akazi namwigisha uburyo bashaka license namwigisha wa certificate waba uri muri Amerika wenda umaze kuza cyangwa amaze igihe suje ukora akazi gasobanutse kubera na experience muri Canada ufite icyo gihe ngwino kuri Softtech Canada Academy tukwigishe asige twe internship kuri Softtech Canada tugure Softtech Canada tukora BPO tukora engineering tukora staffing nuza tuzakuha n'akazi twashobora kuha akazi turashoboye kuha akazi tuzakwandikira kuba umukozi wacu icyo gihe ikibazo cya experience cyaba kivuyeho kimwe n'ikibazo cya references arije baguha ngo tubwire tuhe nimero z'abantu bakoreye tubatelefone twumve aho utaba afite ntabwo akazi bagakuha icyo gihe noneho iri n'urwego rwo kubafasha mwebwe abaje muri Amerika muri Canada nimba ufite ikibazo company yakikorera muri Amerika no muri Canada dutelefone mbwira safari ufite ikibazo simbona akazi niba ngombwa umuntu azakora ikosa ariko arikora ari gufasha umuntu mwene wabo nzagufasha nzakufasha kwandika resume nzagushyiraho kampani nza mu gihe gitoya nzazirikana ko wagize ubumenyi buhagije ku rwego rwashobora kujya muri global market kuko ari muri Canada no muri Amerika biroroshye dushaka kuko ufite work permit uri muri Afrika nawe nzagufasha muri Amerika no muri Canada amaherezo nzashyiraho cyageze kuko mwebwe mukuriye amafaranga murayabona muyishure nubwo mutarabona akazi nk'uko mwifuza mu kigwage nk'uko mukora muri factory ariko murafite tuzumvika nubwo muzanyisha ariko ubu ngo kwinjira no bubona ariko umuntu wese uri muri Afrika dufite muri South Africa Nigeria mu Rwanda Uganda abo bose nta n'umuzishura kubera iki kubera ndashaka kuba mwiga mwamara kumenya asigaye kugura joint nka kujya ngo mwe certificate nangwe mwingi papuro gusa ndakwigisha uko wabikora kandi ubikora wowe nyine numara kubikora mwigisha umubwo bona contract numara kubona contract niba mara kwishura icyo gihe tuzicara tuganire kuko ndiyo nakwigishije ni nako kwigisha byakabaye atari kwigisha abasoko kuru ba papa natwe ugasanga ibyo twigishije byose nacyo bimaze igisha umuntu umubwire ati ngiye kwigisha kuroba nura ngwino tujye kuroba ukamwigisha kuroba mugafata ifi mukayitana mukayosa mukayisangira uko niko gutera gufatanya ariko nimba mubwira umuntu akubwira ati ngwino mwigishe kuroba yakujyana kuroba yanza kwitahira ngo ese wararobye warabonye sabyitaye kuko waramwishwedeshya niyo mpamvu ngiye nta muntu ushaka kwanyishura ndashaka dutangira n'urugamba kuko nimba mubwira mwishure wemereye nabi Kigali umeze nabi wirirwa ku izuba warangiye kwiga n'akazi ugira n'akazi ufite ntabwo kakwishura amafaranga ahagije wirirwa wiruka ngahiga na hino iki nicyo gihe cyo kugira ngo tujye gute rero twigishane reka ngwino wige wigira ubusha busa asigaye ndagufasha kubona akazi numara kubona akazi tuzaganira kandi ntabwo uzagura graduating na certificate nzakuha utarabona akazi ako kazi ukabona ngiye nzakakwigisha ngiye nzakwereka uko ukabona nzakwigisha uko bakora interview presentation skills izo skills zose ukeneye kubona akazi muri global market ibihugu bigomba gusobanukirwa ko akazi leta ifite mu gihugu n'inganda zihari ntabwo kahagije abanyeshuri dusohora buri munsi ni benshi cyane ni tutaba akazi rero bazakomeza kujya mu mihanda kwigaragambya rero kugira ngo ibyo bihagarare bigenda gute ufata ba bandi bize ba university ukaba pointinga tu global market tukabisha skill set zo global market bakwikorera bakiteza imbere icyo gihe bazajya baza muri Amerika nk'abaje gutembera nabo subirinyo basubire muri Afrika atari ukuza nk'impunzi nk'uko twaje twese ntabwo mwese mugomba kuza nk'impunzi muze muje gusura uze Amerika Canada usubire iwanyu n'ejo uzagaruka n'undi muryango tugomba nibwo buryo tugomba kwiteza imbere muze mwige ngiye nzabigisha maze imyaka 15 safite Canada natangiranye hanze nakoze ubuzi bwose muri gukora experience ya Amerika na Canada ndayizi imyaka 15 ntabwo ari mike nzazirikana mpaka ubonye akazi bivugiye gukora icyo ngiye kubereka utundi tuntu tuzajya dukora ariko muze mwinjire mu ishuri ni Safite Canada Academy ni ishuri ry'ubusa umuntu wese agomba kwiga akamenya ubumenyi bumuhesha akazi niba uzi gusoma no kwandika ntabwo ari ngombwa kuba warangije university nawe warangije secondary uzi gusoma no kwandika hari ubuzi bushinzwe abo ngabo
bakuriye task background task like data entry n'ibintu bitandukanye, hakajya n'abandi ba client facing. Abo nibo tuzakoramo ba engineers, global market, AWS, Azure, cloud developers, AWS setup, migration of Office 365. N'ibindi byose bitandukanye tuzabyigana. Murakoze cyane kuri Softtech Canada Academy. YouTube uzasanga ama video yose kandi Softtech Safari Agaba. Ubwo rero tukomeze twiganirire ku by'ukuri. Kenshi na kenshi nifuza ko ibiganiro nagirana n'abantu ari ibiganiro bitwubaka, hariho hantu bituganisha, atari ibiganiro byo kugira ngo tukirirwa duterana amagambo social media tukayipfusha ubusa, kandi ko akabe tuyigiramo. Ndore n'ubungubu ugasanga hari ikibazo gikomeye cyane, benshi bamaze kugisobanukirwa. Ugasanga hari nk'ukuntu abana babyuka cyane cyane muri vakansi bakahita bajya kuri social media, mama wari hari ari kureba YouTube, umwana yari ari kuri TikTok, bose bakaba bakajya kunywa icyayi cyangwa se mukazi akaba ari mu kazi ariko ari kuri TikTok. Ku by'ukuri bitinde bitebuke, icyo bintu bizateza ikibazo haba mu miryango, haba hehe. Niyo mpamvu rero natangije nanone Softtech Canada y'abana. Ubungubu dufite abana bagera muri 10 na bangahe, ntabwo dushaka kugira abana benshi cyane, ndashaka byibuze ngarukize nko ku bana nka 25 batoya, guhera hagati y'imyaka 4 kugeza imyaka 16. 16 aba bana biga ikirere. Mwarabibonye, mujye kuri Softtech Canada Academy YouTube, murebe ibyo abandi bana biga. Uzabona abana banjye, umukobwa n'umuhungu barashani na shaniya, babiga bitoza kuvuga, bitoza kumenya ko social media ntabwo ari mu rwego rwo kureba gusa. Ubundi barakubwira ngo ikintu cyose aho ukikoresheje ubusa uzamenye ko ariwo product. If you don't pay for the service, just know you are the product. Ni ukuvuga nimba ubyuka mu gitondo, ese wazibaze wowe, ese ubyuka mu gitondo ukajya kuri TikTok, Facebook ukareba kuva mu gitondo, ese Facebook wungukira he? Ese wowe wungukira he? Urareba yagwa akahembwa, Safari akahembwa, ese ni gute wowe wahembwa? Wakwibajije ako kantu. Ese nimba yago ashobora gukora yago TV show ikagira abantu 1,600, wowe nta mwuga ufite, ese nta kintu uzi gukora? Ese wabuze kamera ngo wenda tuzamenye ko ari kamera yabuze? Njyewe nayo tuzavuge ati ndore dushize kamera hano, umuntu ushaka kugira icyo afata azajya yifata ajya kwifata. Icyo nshaka kuvuga ahanini ni uko social media internet mu Rwanda ntabwo bayishyiriyeho kugira ngo twirirwe tureba social media, ntabwo bayishyizeho ngo twirirwe tureba ngo byagenze gutya byakise. Bayishyizeho kugira ngo twegereze global market. Ni ndakeka ari nacyo president yaragamije kugira ngo nimara gushya n'umuntu wazanye iyo idea business proposal, yaravuze ati abaturage nibaramuka bagize internet bakagira umuriro, icyo gihe bazashobora kugira kubona ubuzima muri global market, batashase akazi mu Rwanda, i Kigali, hehe na hehe, ahubwo bakabona akazi muri Amerika cyangwa muri Canada cyangwa mu Bwongereza cyangwa mu Bushinwa, bicaye hehe? Bicaye i Kigali. Niyo mpamvu president ashinzwe amafaranga. Ntabwo ushaka kumva amafaranga ashorwa mu muriro kwinjira mu gihugu cyose nka kuriya bimeze mu Rwanda, interineti kuba yashobora kugera ku bantu bangana kuriya. Ni ukuvuga turamuse tuhagurusa tukavuga uti cyane cyane nk'ubungunge iwanjye, nta mwana ukina video game, nta mwana ujya kuri social media, kirese abari kwiga social media ushobora kuyiga ukanayihavinga mu fani. Muzareba abana banjye bahavinga fani, ariko ndashaka muri uko kuhavinga fani amenye communication skills. Hari umuntu wambajije ati ese headsets wambaye zimeze gute? Headsets rero ko zimeze, urabona njyewe mba ni muri ofisi hano, ntihonkorera niyo ofisi yanjye, isaha n'isaha barampamagara bashaka wenda business proposal, wenda se contract, wenda se akazi, icyo gihe ngomba kugaragara. Niyo mpamvu icitekaho n'iciye kuri kamera ngerageza kuba nambaye neza kugira ngo umuntu nimba mbonye atavuga ngo uyu muntu ni umwesikuru wa hehe. Ngomba kuba wambaye neza, byaje si ngombwa kwambaye amakoti na karuvati ariko wambaye neza. Izo headsets rero ukuntu zimeze, ibanga ryazo rero ziri muri menye. Kenshi na kenshi hari igihe aho wavuye muri Afurika uba ufite accent, kandi iyo accent waje muri ibi bihugu ukuze ntabwo ikuvaho. Rero iyo accent ni igihe biba ngombwa ngo uvugane n'abantu nka Texas na hehe cyangwa se Quebec bafite icyongereza batagiye bahura na immigrants cyane. Noneho uvuganye n'abo bantu biragubaragora cyane, ariko wambaye headsets ikuraho ref level, igatuma amagambo aborohera kumva kandi nawe ukumva neza, kuko nabo ukuntu bavuga ntabwo babyumvikana. Rero ubugerageza kugira ngo ukore uburyo bwose kugira ngo atagira ubwitwazo ruza hagati yo kubona ako kazi, iyo contract. Niyo mpamvu bashaka kumva neza nabo bakanyumva neza, niyo mpamvu maranyambaye telefoni yanjye ahije mpita nkanda hano gucya nkareba umuntu nefona nawe akandeba tukaganira kuri project cyangwa business yayo yose.
cyarashaka kubabwira rero mwabonye ibintu byabaye muri kubera muri Kenya uyu munsi ibintu byatangiye mu Bugande ejo bundi nakubeshye urubyiruko ruzaduteza ibibazo mu gihe twarubeshye tukarujyana ku ishuri tukafata abantu batazi gukora business n'umunsi n'umwe akaba ari wajya kwigisha abana bacu ukuntu bakora business tugafata umuntu utazi no kuroginga muri computer akaba ari umuntu ujya kwigisha umwana wawe ukuntu azaba developer niyo mpamvu ibyo bwose biterwa n'ubujiji kuko aho tugeze ubu ngubu ishuri nicyo kintu cyoroshye cyane kandi kinahenduza tukubere iki dufite nka global sorry cloud computing ni ukuvuga servers application like a platform as a service, an infrastructure as a service, a software as a service, all those platform as a service we in the cloud. And you can buy, ushobora gukoresha server umunsi umwe, amasaha nk'atanu kwishyura amadolari atanu gusa, cyangwa umunsi wose. None hari n'izindi secrets. None hari na virtual lab. Urabona nk'ubu ku mashuri muri Afurika usanga ngo ari lab, ngo library, ngo umuntu cyari kunyura inyuma y'abana, ngo kanda hariya kanda, ntabwo ari uko biga computer. Ni gute biga computer? Online twe hari ibyo bitwa virtual labs. Virtual lab ushyura license bakakuha lab access bakakuha password creating a servers creating a storage servers creating a clusters create databases connecting the entire environment create domain controllers coming fifth domain controller and the vcenter maybe I have how many hosts 16 hosts because adding are there everything is virtualized. Ariko it gives you the practical understanding how these environments work. Mungu I can mimic. Sinda jira muri MTN kureba technology yabo kubiteye, ariko nshobora kubwira uko biteye byanze bikunze. Bafite wenda se active directory ebyiri cyangwa eshatu kujya mu zibafasha mu kuroginga in the domain controller. Bakagira file server is each server bakagira office 65 cyangwa exchange bakagira wenda se fiber channel cyangwa cyangwa SCSI as a storage bakagira Vim for the backup cyangwa n'ibindi ni ukuvuga ibyo nkubwira byose it's the same setup creating in the cloud who wish your virtual lab ikwa option amasava ama networking ama switch if you need them aho bikeneye in real life ntabwo abishobora birahenze cyane ni ukuvuga server imwe ishaka kubigura nk'ibihumbi nka 20 by'amadolari ariko njyewe aho ngiye online on cloud computing ishaka kwinjira mu ngakora ibyo nkeneye byose nakoresha amadolari 10 cyangwa 30 cyangwa 100 ntabwo yarenga 100 none ushaka no kurenga aho ngaho nkavuga ni wenda se MTN ifite test environment bari gukinira bari gushaka kupima application your application aho kugira ngo tujye kuri creating a test environment none tuva muri test environment tushyire muri UAT tushyire muri production a software amaze gukora reka tubihindure noneho tujye in cloud noneho tukore testing zose in the cloud icyo gihe tuzasavinga amafaranga menshi cyane kuko na server nimwe tuzagura na switch nimwe tuzakora na cabling nimwe tuzakenera na fiber nimwe tuzakenera ibintu byose bizaba muri cloud icyo keneye ni ubwenge bwo kumenya how to add those pieces together. Kandi aho bayi satisfied, professional satisfied, ari nabyo nzakwigisha uburyo becoming a professional satisfied, ubwo buzi bw'aba engineers nibwo buzi buhendutse cyane kurusha n'ubwa customer service. Kuko uburi mo advanced ntabwo baya bose ajya ku telefone buri kanya, uburi task oriented kandi ufite deadlines. Bakavuga ati Safari we are implementing a DMZ in a cloud, maybe whatever. Yikore izafata iminsi nge nkabwa ni izafata icyumweru cyangwa iminsi itatu. Iminsi itatu nibwo nzavugana na boss kuko nzajya muri status meeting twongeye tubiganireho ni ukuvuga icyo gihe bikuha umwanya wo gukora ibintu ushaka ukabikora nijoro witonze kuko ntabwo ari bwa buzi birirwa bagutelefona ngo wageze hehe wiriwe hehe winjiye sangapi oya uri engineer bakwa akazi kawe ukapresentinga idea ukayimplementinga ukayidesigninga ukayisupportinga nk'uko bikwiriye so icyo nshaka kuvuga ni iki nta kuntu igihugu cyatera imbere nimba kitashobora ku inventing a technology tools leka cyatouching itself kuri global market kuko in global market tuzasangamo tools zitandukanye reba nka AI reba ChatGPT reba Copilot reba Gemini urebe na wa classes ubushize twakoze class tukora designing tukoresha AI urebye ibintu bakoze ndaza kubereka ni ibintu byiza cyane ku buryo umuntu ahita abanyeshuri benshi bahise bakoramo idea already batangiye gukora yibaze nta nubwo turamara n'ibyumweru binga nta nubwo turamara ibyumweru yo project ya AI tuyitangiye ariko abantu already bo bashoboye gukuramo idea abo twigishije batangira gukora already urumva rero ni ibintu bidakeneye kwiga cyane ntabwo ari ngombwa mu gihe kwiga amasaha 10 20 ese ikintu cyaba ari ngombwa
kujya kubyuka mu gitondo kajyana umwana ku ishuri bakirirwa bamwigisha imibare pi r squared bakamwigisha ibintu bitaba agataha yananiwe adashobora no kwicara ngo atuze. Ibyo bintu baba bigisha bimaze iki? Ko mwabyigishije ba sokokuru mukabyigisha ba papa mukabitwigisha akaba ntacyo bimaze, waba udifite ishuri ifunguye. Niyo mpamvu njyewe nashobora kugirana ikiganiro gisesuye n'umuntu witwa professor, ariko ibintu yigisha gusa aho abantu ama certificate n'ama diploma akavuga ngo mujye kwishakira. Nimba uri umuhanga umuntu uramwigisha uti mwene byo guhiga ukamwereka indobo mukagenda ukajya nimba ari ukuroba nimba ari kujya gute ukajya kuroba na practical way umuntu ukamwigisha uti bafata gutya bakurura gutya bajya gutya, ntabwo ujya kumubwira ngo uricara ku ruhande rw'amazi ngo ukasunikamo ugatangira kuroba. Oya, practical skill sets, ibintu umuntu yiyumvamo agashaka ku developing. Nibyo bintu twigisha rero, twigisha kwigisha mu rugo rwa market. Nk'ubu urugero narumiwe, nk'ubu ngubu abantu 300 bose dufite, bose ba benshi nka 70%, they have bachelor's degrees, abandi bafite masters, abandi baraje muri high school. Ariko igitangaje ushobora gusanga umuntu ufite masters kugira ngo asobanure ngo teams ntabwo bakoreraho meeting gusa, ahubwo dufite whiteboard, dufite storage, dufite apps, dufite ibintu byinshi byinshi. Teams ni office yuzuye, ni company yuzuye, ni ishuri ryuzuye. Ugomba kumenya izo tools, utazi ukuntu zikoresha ntacyo uzakumarira. Tools ni ubungubu wakubwira ngo ubungubu Teams niyo ndi kukodingira, nta kamera nimwe mfite, ngiye kuri team ari ukuntu all those features there. Nibyo bintu twigisha ukamenya team. Maze ibyumweru bitatu ndi kwigisha abantu ngo muting, kumubwira ngo muting abantu. Nimba uri mu nama utari kuvuga microphone yawe gusobanukirwa kuraho, ni ibintu ugomba kwiga ku ishuri. Kukura video ugasanga umuntu hari muri saro ari kujya gutya ari kureba kuri kamera, abantu bose bari kumureba ntabwo azi ko yashyizeho kamera. Ibyo nibyo bintu byangombwa kandi bikenewe. Ugasanga umuntu yambaye ubusa muri saro abantu bari kunyuraho, ibintu bidakwiriye kugira ngo abakozi mukorana babirebe, ugasanga nibyo bari kureba kubera suzi ibyari byo. Uko tuntu mubona ko atari ngombwa ahubwo mukajya kwiga chemistry za pi r squared, ibyo bintu nta kintu bimaze, ahubwo ibyo bintu biri basic bikeneye common sense gusa. Ibyo bintu umuntu ashobora kubasobanurira kandi abo bantu n'urugero noneho ukuntu bavuga umuntu akamubwira ngo tell me about yourself, my name is Agaba Safari, I have a bachelor's. No, introduce yourself. My name is Safari Agaba, I have a master's maybe in communication sciences, I've been doing this. Present yourself. Ujya kuvuga nk'umudepite cyangwa nk'umuyobozi nimba uri gushaka akazi. Umuntu menya uburyo wivuga wisobanura. Umuntu ukamusanga ari umuntu ufite bachelor's, master's, ariko wareba resume ukavuga uti what happened, wavuse ejo. Urumva rero nibyo bintu tubafashamo kubaka resume tukakwa reference kugira ngo nimba bakwamagaye akazi bahamagaye ngo ese uyu muntu yakoreraga ngo tukavuga yego, tukakugisha akazi kubikenewe, tukagufasha ukabona akazi, wamara kukabona ukatwishyura, nta kindi dukora. None tugashakiramo n'abandi badutera inkunga, nimba bumva icyo gitekerezo cyacu cyumvikana, wumva ushaka kudufasha mu buryo bumwe n'ubundi, dufashe, dushobora gufasha. Nifuza kwigisha abanyeshuri 100 buri mwaka, ni ukuvuga mu 2030 niho twiyemeje, niyo vision yanjye. Nzamaze kwigisha abanyeshuri 600, abanyeshuri 600 ningira amahirwe 300 gusa bakarangira, ni ukuvuga igice cya 600 kikarangiza, ni ukuvuga nka kibonera akazi. Byibuze buri umwe azatangira ku $15 ku isaha, akora amasaha 8 ku munsi kugeza amasaha 40 ku cyumweru. Ni ukuvuga tufite icyizere ko byibuze mu 2030 tuzaba twinjiza byibuze akayabo k'amafaranga y'amadolari $1,000,000, byibuze reka dukuremo bindi n'ibindi tutazi, byibuze $15,000,000 z'amadolari zizajya zinjira buri mwaka. Kubera iki? Kubera tuzi market. Iyi market niyo menyereye, imaze imyaka 15 nyikora, nicyo kintu nzi, nta kindi kintu nzi, sinzi politiki, sinzi ibindi bintu. Ibi nibyo bintu nkora, ni ukuvuga nimba mfashe umwanya wanjye nkajya kwigisha umuntu nkamwigisha izusa namubwirana zishure, ni ukuvuga mazi ko bishoboka, ntabwo napfa gushora mu muntu mumubwiye ngo niwishure kandi nzi ko bidashoboka. Ngwino wige asiguzanga ibindi. Classes baziri open, dutangira igihe cyacu cyose. Niyo njya kuri chat aho mwishize hamwe kuri classes zimwe mukavuga ati turabana 10 turashaka ko twigisha kuri kingiki, icyo giye mu booking a calendar kuri teams nkaza nkabigisha, ariko hari n'abandi instructors. None tukakwa internship training certificate, tukakwa professional certificate, tukakugisha ubwo bubona insurance kugira ngo nimba ugiye gukora iyo contract utagira ikibazo, nibaza birebire ugize ikibazo. Tukakwigisha uburyo permits, license ni gute uzubona, tukakwigisha uburyo ni gute setting up website, ukakosera email professional ku buryo umuntu avugana nawe akavuga ati uyu muntu nibyo koko ushobora kumuha project ya $1,000,000.
baratanga amafaranga yuzuye abantu benshi muri business. Nk'ubu ngubu njyewe nakabaye mbwira nka leta mwajye mufata nk'abantu nk'ijana mukabohereza muri business conferences, njya zijyamo nyinshi cyane zirimo abantu benshi bashaka gukora business muri Afurika, bafite amafaranga, bashaka gukora ibintu, bashaka kubaka amahoteli, bashaka kubaka, bafite amazu ideas, bafite ibintu byinshi, ariko bashaka abantu bo gukorana nabo. Kuki leta idafata nk'abantu nk'ijana ikavuga ati izi conference muzajya muzijyamo? Jya kuri Softtech Canada Academy usobanukirwe ibyo dukora, wigane natwe, ntabwo twigisha mu buryo umenyere, twigisha mu buryo bwacu bworoheje kandi tuzi kubukora. Ngwino twigane tumenye ubwenge, nutera imbere twese udatera imbere. Nimba ushaka kugira ngo wihute ugereyo vuba genda wenyine, ariko nimba ushaka kugira ngo uzagereyo amahoro kandi ugereyo neza ugomba kujyana n'abantu. Niyo mpamvu ndi kuvuga ngo reka njyane n'abantu. Nahagase kazi kandi maze imyaka ibingibi igereye muri itatu, niyemeje gukora ibingibi gufasha abantu bashaka kwinjira muri global market kwinjiramo, kandi birashoboka mu Rwanda, muri Afurika hariho hose, muri Canada. Mwinjire muze twiga kuri social media, banyita Safari Yagaba. Urakoze cyane, murakoze.